Kimire bigishyushye. Dore toilette ukuntu isa, dore. Mbega umukobwa w'umugome! Do nawe bimire, bimire bigishyushye, bimira kumirisha yari y'amazirantoki. Bimire, bimire, mira ibyumira, mira ibyumira, mira ibyumira, bimirisha nyeri y'amantuza do y'umwanda. Aramwica, aramwica. Nawe bimire, wumva ukuntu Yesu agira neza, wumva ukuntu Yesu agira neza. Kigoryi we iki umukobwa ahita azanasa no gukaraba. Hano bari gukomanga muri toilette, umukobwa arimo. Umukobwa nta panique afite, tuje, yamaze kuba umugome, nta zagara nyinshi afite. Rebe hakuno do, haje hano umusore n'umukobwa, nimba baje kwibomorera, baje kujya wundi umusore kirekire ashaka kujya hano. Ikigoryi, ikigoryi cy'igisinzi cyo. Ye hakuno, uyu nawe do yagarutse hano kuri George. Dore George ukuntu yatangiye, dore icyo nababwiraga bita infection. Reba hamwe bamubaza ukuntu hatangiye kumera, yatangiye kubora, yatangiye kubora. Wandaya we, wandaya we, eh. Mwamfashije, mwamfashije. Ariko buriya whore ni indaya, bitch ni iki, ni iki? Noneho prostitute ni indangamirwa, ntabwo ari indaya. Hear you down here. Screaming. Hano nta muntu wakumva, sakuza uko ushaka, ntago biri bukuru. Nyizera kandi. I try. Nanjye naragerageje, nanjye nigeze gusakuza, ntawanyumvishe, ntawanyumvishe. Fatira hano giferabeto kiriho n'umugese n'iki, yatangiye kubora do. You like me now, don't you? Sigaye nkunda, si unkunda se? Kore kete ferabeto hano ku gisebe kiri kubora do. Hey! Tell me you like me. Ngambwira ko nkunda, mbwira. Dore ukuntu umusore yabaye. Tell me! Mbwira yuko nkunda. Tera hano do, ibisebe byatangiye kuzamo n'amashyira, byatangiye kuje kuninda amashyira. Ndagukunda. I like you, Katie. Mbwira ngo ndagukunda, Keti. Dore amashyira dore ko yaharuza, ferabeto nayo iriho umugese nawe n'izindi infection, ariko ngira ngo ndagukunda, Keti. Dore uburibwe, uburibwe ubundi bwumvira mu mutima. Amutamika nimba ari igitambaro hano nka kumwe babigenjeje. Si ibi se wankoreye? Si ibi wankoreye? Tayari uwa kabiri uwa mbere yamusoje, n'uwa kabiri nguyu. Umukobwa arikomereza, umukobwa arikomereza, ufite akazi kenshi kandi gakomeye ko gukora. Hakuno mu rusengero, kikubwira ko umukobwa noneho yananutse, sigaye ahemuka, agahita aza no mu rusengero kwicuza ibyaha, kwicuza ibyaha. Hakuno bisa nk'aho babaye harya babyita umuhango wa batisimu. Kumbe cya kigabodo kimwe cyamutizingaga, kimwe cyamusize ari amaraso ahantu hose, kimaze kubinoza no kugira cyaramubonye tu yapfuye. Nshaka kujya mu rugo, kantahe njye mu rugo none nabigishyushye, ndaje tu kureba kiramuburiye ako. Kumbe umukobwa inyuma iriya tu, umukobwa ahita acaho, ikigabo kiramubona, gihita gikurikira, gihita gikurikira uriya mugabo. Ikigabo cyaje hano, cyaje muri rwa rugodo, cyaje muri rwa.